Navuga ko ari iterambere kandi rinagaragarira buri wese, ndetse umuntu atatinya no kuvuga ko rishimishije, kuko niba umuntu uyu munsi yarabashaga kujya kuba yabona amanota, wenda dufate nk'urugero ku ishuri agatsinda, ariko bakaba batamwemerera ko ajya ku ishuri musaza we atarajyayo, uyu munsi ariko bikaba bigaragara ko ubushobozi bubaye buke, hashobora kurebwa umwana ushoboye kurusha undi batitaye ku kuba ari umukobwa cyangwa ari umuhungu. Ubona ari ikintu cyiza cyane, mu gihe kera wumvaga ko umwana w'umukobwa nyine aba mu gikari agatunganya ibyo mu rugo, nabyo ni byiza, bakwiye no kubikora. Ariko none iyo hiyongereyeho n'ibindi ushoboye mu gutanga umusanzu wawe mu kubaka igihugu, yaba mu kazi, yaba mu bundi buzima bwa buri munsi, ntiwumve ko ari wa muntu uzategura amafunguro meza akita ku bana, nabyo ni byiza, ariko hakaniyongeraho n'ibindi yakora byafasha: kubaka inzu, akaba yatwara imodoka, akaba yayobora ibigo bikomeye. Ibyo byose ni byiza kandi bigaragaza ko nyine hari intambwe yatewe, ariko inagaragaza wa musanzu nyine wo kuzamura umwana w'umukobwa cyangwa umugore, nawe agatanga umusanzu we mu iterambere, yaba irye, iry'umuryango we ndetse n'igihugu. Hanyuma mubona ari ngombwa yuko kugeza aya magingo umukobwa cyangwa se umwari w'umunyarwandakazi abe yashyirirwaho faveri runaka kugira ngo abashe kugera ku rwego runaka nk'urwo musaza we ariho? Mpereye nko kuri icyo ngicyo, ngira ngo aho igihe kigeze ibyo bintu bikwiye guhinduka, kuko wenda ntiduhakanye ko hari aho bitaragera neza 100% ngo umwana w'umukobwa cyangwa umuhungu bahurire mu ishuri bige, ariko nanone ntabwo twahora muri ibyo ngibyo. Hari ababyeyi koko cyangwa abana bakiri muri ubwo buzima bugoye bafashwa gusindagizwa bitewe n'impamvu ya buri muntu, ariko muri rusange niba guhera kwa mbere kugera kwa gatanu utarasibye mu ishuri, warigize isomo kimwe n'abandi, ugakora ibizamini kimwe n'ibye, ntabwo urumva impamvu ya favere, kuko n'ubundi ntabwo ari uko umuntu aba atabishoboye. Wenda icyo cyaje kugira ngo ba bantu b'abana batahawe amahirwe yo kwiga cyangwa se bakivunika uno munsi baracyahari, ntabwo mvuze ko byarangiye. Mu cyaro usanga umwana ava ku ishuri akajya gushaka amazi, akahirira ibintu byose, ariko kandi ntabwo numva bikwiye gukorwa mu buryo bugenda bureba case by case. Ariko umwana wize neza akigana na musaza we bagahurira mu ishuri bagakora ibizamini, nta mpamvu n'imwe mbona yo kuvuga ngo wowe ngo ufate make ngo urafate menshi, kuko uri umukobwa kandi warabonye umwanya wo kwiga nka mugenzi wawe. Reka tuve kuri icyo ngicyo tujye mu mirimo isanzwe ikorwa n'ikiremwamuntu hano mu Rwanda igiye itandukanye: imirimo yo gutwara ibinyabiziga, imirimo y'ubwubatsi, imirimo ikomeye tubonamo igitsina gore, abantu b'igitsina gore bakeya cyane. Twagera mu nzego za politiki usanga hari pourcentage nini y'abagore, nuko hari itegeko rigena iyo pourcentage. Ni ryari tuzabona noneho umwari n'umutegarugori muri izo nzego z'imirimo yaba ya politiki cyangwa se iy'amaboko, hatarindire kubaho iyo iryo janisha? Icyo gihe numva kizagenwa n'ababikora, kuko niba uyu munsi hari umuntu ushobora kuba afite wenda nk'ikigo runaka akumva ko ataha amahirwe umugore, atavuze ngo ni ukumuha amahirwe kuko atabishoboye, oya arabishoboye, ariko ntiwumve ko ugomba gutinya ngo se nimbe w'umugore ngo bizagenda gute, ukumva ko nyine nawe ashoboye, ukamuha icyo cyizere, hanyuma ukamuha akazi ukareba ko kamunanira cyangwa se akagitsindira icyo kizamini akabasha gukora nk'abandi. Ibyo rero bizagenwa na ba nyiri ibigo, ba nyiri gutanga akazi, kugeza igihe none itegeko tuzabona ko ritagikeneye ko abantu bose bamaze kubyumva. Ariko ntabwo twabura kwirengagiza ko hari n'abandi batarabyumva gutyo, wumva ko abikora nyine kubera ko ari itegeko, ariko kubwe wenda haratari ko yabikora, wenda sindi buguhingero hano, ariko n'abashyizeho itegeko kuba uyu munsi ritarahinduka, nuko babona ko hari iki gikwiye gukorwa. Ni ukuvuga ngo kuri jyewe mba numva ntabwo mba nshyigikiye ko umuntu ahabwa amahirwe iyo 30% gusa, ahubwo banza mbe umuntu ushoboye ufite ubwo bumenyi bashaka, noneho na rya tegeko rize ariko ritagusunika, ahubwo riguha amahirwe wagombye wenda kuba hari uwayakuvukije, ariko ryategeko rikasa n'irikurengera.